Urumva wabona umuntu aryamye anga mu muhanda yapfuye ukajya kubwiye ugacuranga ugafunga ugafungura akabaru ugacuranga kinguhuruza police yagambaniwe sirakirate yakuyiwe irakirate yakuyiwe no mwana w'umuhungu apfuye agambaniwe umukoropesha n'abakozi be n'abakozi be pasi kandi urumva muri nete bamuhonda kuri bamuhonda kuye iyi myigaragambyo yakozwe na bamwe mu baturage batuye mu mudugudu w'Uburiza mu kagari ka Kabuye mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo ngo bayitewe n'igikomere batewe n'urupfu rwa Patrick warayakubiswe mu ijoro ryakeye akatakariza ubuzima aho bavuga ko ngo yakubitishijwe n'umugore witwa Mama Bebe uhafite akabari ngo wabwiye abamukubise ngo nibamukubite bamwice afite ayo kwishyura ngo dore ko niho nibamukubitishije cyangwa se umukoropesho ari we wawutanze Uyu mugore ahubwo ni wana mwishe ni wa mwishe uyu mugore ari kubesha ngo bikwangare simukabari kabyeri rekareka bamukubise uno mugore ngo anacuranga iradiyo aracuranga iradiyo kugira ngo n'abaturage batumve nagiye guhuruza mukuru we nsanga hano bari kunywa bamariye mampuri urumva wabona umuntu aryamye ahangaha mu muhanda yapfuye ukajya kubwiye ugacuranga ugafunga ugafungura akabaru ugacuranga kinguhuruza polisi yagambaniwe sirakirate yakuyiwe irakirate yakuyiwe no mwana w'umuhungu apfuye agambaniwe ntago yavuyiwe nanyuze ahanga njye mbonye umurambo njya kuzana mukuru we n'abakozi be n'abakozi be pasi kandi urumva muri nete bamuhonda kuri bamuhonda kuye abona ko umurambo uryamye imbere w'umuryango wawe ngo urahari umwabye rumariremo useke kingu byihorere nzavugisha ukuri aravuga ngo nibamwice yiragare ni ngo nibamwice ngo afite amafaranga yo kumurira ngo yavuze ngo iki ngo nibamwice afite ayo kwishyura usibye Mama Bebe bashyira mu majwi kare wihisha inyuma y'urupfu rwa nyakwigendera aha kandi banashyira mu majwi uwitwa Karemera Pasikari bavuga ko ari umupagasi wa Mama Bebe uno mwana w'umuhungu yazize ubusa ntago yasangiye n'uyu mugabo wimbwira ngo mvuge buhoro arimo ari mu bamwishe ari mu bamwishe ninjye wajuhuruza n'umuganyarutabara ninjye wabirebaga ahubwo hano dufite akayaga mujyane mumujyane mugera mumujyane narimare rwose iyi myigaragambyo bayikoze bavuga ko bashaka kwihorera nyuma y'aho urwego rw'ubugenzacyaha RIB polisi ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana bwageze aho nyakwigendera yaguye ku isaha 8 z'ijoro bishyira kuri uyu wa gatatu mu rukerera bagafata babiri mu bakekwaho mu kugira uruhare mu rupfu rwa nyakwigendera nyamara Mama Bebe ndetse na Karemera ngo bagasigara bidegembya ku musozi ku ruhande rwa Mama Bebe uvuga ko afite botike nacururizamo akabari byo bifatwa nk'intandaro y'ikubitwa rya Patrick waje kwatakariza ubuzima gakana uruhare yagirizwa n'abaturage mu rupfu rwa nyakwigendera ufite rakirete imwe n'umukubuzo umwe byose biracyakwikiye birahari abo bahungu aho bazikuye nibo bazizanye
Yego. Kamajwi wumva inyuma y'abaturage ari menshi cyane urakeka biterwa. Gakrete yavuye hano niyo bamukubitishije bwa mbere. Ni hano yavuye. Arangije aranacuranga cyane kugira ngo abantu batumve. Mujye muvuga ibintu uko byagenze. Ivuga n'abaturage na abantu ku giti cyabo barivugira ibyabo nta muturage n'umwaruhare abari bahari batubaje amakuru nk'aribo twatanze amakuru nk'abantu bari bahari Karemera Pascal wanagize uruhare mu gutuma abaturage bamubona kiri ku musozi bakigaragambya n'abavuga ko yarwanye na nyakwigendera ngarika kamusiga kiri muzimu ibyo twagwanye urumva twebwe byacu byarangiye bimaze kurangira urumva nge nditahira maze kwitahira uko byagenze sinari impari bamukubita sinabimenye mwarwanye mupfi ki wowe mwarwanye njewe se kwari mutumuka twasinze nta ibyo bamukubita hanga sinari impari rwose kibaruje nta mutima mfite ubishye nago nge nta mutima ushinga urumva haje kwiyambazwa inzego z'umutekano zirimo polisi n'ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge bwana Shema Jonas akihageraganiye n'abaturage muri aya magambo ibazo nk'ibyo byabaye bikurikiranwa na polisi n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha abandi twese kereka uwo izo nzego zakenera kumubaza amakuru murabyumva neza icya mbere kuko izo nzego zageraga ahangaha ntabwo mwanganaga gutya sibyo ndumva ari amakuru mwese mwagiye mwumva kereka niba mwumva ikibazo kitarimo gikurikiranwa iyo rero muje gutya bifatwa mu buryo bubi icya mbere buriya mushobora kuba mubona ba nyirabayaza icya mbere abantu ibyo bazize bisanzwe birimo amakimbirane murabyumva kereka niba amakimbirane hari uruhare muyafitemo murabyumva neza icya kabiri ni urugomo rwabaye ubwo rero ba nyiri ibyo barabibazwa sibyo nk'ubu uko mwateraniye aha ndashaka kubabaza uruhare mufite mu byabaye ni uruhe abantu bose mujye mu ngo zanyu uwo twongera kubona ari mu muhanda ahangaha araba yaremesheje inama itemewe kandi ubwo turamukurikirana ku giti cye aha kandi yasabye abaturage ko bakagombye kureka kwihorera cyangwa se kugira ikindi gikorwa kibi bakora ahubwo bakarindira ibizava mu butabera igikorwa cy'urugomo rwavuyemo urupfu rwa nyakwigendera byabaye mu ijoro benshi muri abaturage ntabwo bari bahari ni amakuru bamenye muri iki gitondo kuko abatabaye yaba ubuyobozi n'izindi nzego z'umutekano zatabaye zikora akazi ubu harimo harakorwa imirimo ijyanye n'inshingano z'iperereza kuko rero abaturage bo hano ni nk'aho bashatse kuza kubariza amakuru y'ibyabaye bitari byo rero ubundi bagomba kubaza ubuyobozi kugira ngo tubasobanurire nuko bakwiriye kwitwara ubundi mu kibazo nk'iki ngiki cya mbere no gufata mu mugongo umuryango wabuze umuntu cya kabiri tukasobanurira abaturage ko nubwo urupfu rwabayemo ariko ubuzima bw'abaturage burakomeza umutekano muri rusange urahari kuko urupfu rwaturutse ku rugomo rwabaye aya nacyo ngira ngo nsabe abaturage kugira ngo birinde urugomo no gukoresha ibisindisha birengeje urugero kuko amakuru y'ibanza agaragaza yuko abakoze urugomo havamo n'urupfu bari banyweye inzoga ubwo ni ubutumwa bwa mbere tugomba kubwira abaturage bumve ingaruka zo kunywa ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge uretse kwangiza nyiri ukubinywa ariko binatwara n'ubuzima bw'abantu icya kabiri ngira ngo tubwire abaturage nuko ubutabera buraza gukorwa kubagize uruhare mu rupfu rw'uriya muturage ko nta muturage wemerewe kwihanira barwanye bigezaho bamwambura ubuzima ibyo baraza kubikurikiranwaho inzego z'ubutabera zirimo zirakora akazi kazo icya nyuma nuko tusaba abaturage gutuza bagatekana bakajya mu mirimo yabo umuryango nibamara kumenyeshwa uko iperereza riri gukorwa bazahabwa uburenganzira bwo gushyingura umuntu mu muryango ahasigaye turasaba abaturage basubire mu ngo zabo bajye mu mirimo isanzwe hari ikintu abaturage bikije bavuga ko ngo hano ikibazo cy'ubwiyongere bw'inzoga zifatwa nk'ibikwangari ngo bayenga mu gitondo nimugoroba bigacuruzwa
icyo kibazo ubwo mwamukizi bwo hagiye gukora iki ngo habe yabasha guhashwa izo nzoga z'inkorano murakoze muri aka gace duherereyemo mu minsi yashize hari inzoga nk'izo twahafatiye tuzimena ku mugaragaro ariko byumvikane yuko atari zo zonyine hani izindi bavana handi hatari ahangaha icyo twavuga gusa byo na mbere yuko hakorwa operasiyo yo kuzifata no kuzimena bakwiriye kubanza banyiruka kuzikoresha bakwiriye kumva yuko ikoreshwa ry'inzoga zidafite ubuziranenge zonona ubuzima bwabo icyo nicyo gikuru cyane icyakabiri ni ubufatanye bw'abaturage n'ubuyobozi kutumenyeshaho izo nzoga abaturage bazenga aho ziherereye kugira ngo tuzivane mu baturage ariko nibo bagomba gufata iya mbere kumenya ingaruka zabyo bakazirinda murakoze cyane hari ababa bamaze gutabwa muri yombi nyuma y'urupfu rwa nyakwigendera muno tubwira amazina ye inzego zibishinzwe ko zatabajwe natwubyeze turatabara ku ikubitiro hari abasore babiri batawe muri yombi barimo bakurikiranwa ariko n'amakuru aracyarimo kugenda ashakishwa kugira ngo ababigizemo uruhare bashobora kuba banarengana bariya ibyo biracyarimo gukorwa ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana bwasabye abaturage mu gusubira mu mirimo yabo Karemera Pascal bahita bamuta muri yombi ubwo naho uyu mama bebe asabwa gufunga iyi botike yacururizagamo n'akabari abagikomeje gushyirwa mu majwi ariko bakomeje gushakishwa BTN TV mu mudugudu w'Uburiza mu kagari ka Kabuye mu murenge wa Jabana mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.